Ndi Papa Sava. Erega buriya ni ibintu biba bisanzwe, iyo ibintu biri mu muntu biba bimurimo, biba bimurimo. Kandi buriya reka mw'abahungu mwe ni ibintu tuba twarakoze kuva kera. Nuko ndimba Papa Sava rero uraho umeze neza. Oya wikwigora. Oya nibyo nari ntegereje. Ariko iwanyu imvura iragwa da. Ibitonore n'urunyogwe ndabona byarakuyobotse. Ayo se ntubona itoto ufite. Nuko asigaye angana. Ariko uragenda usirimuka birushijeho. Ogacwa. Imikufi ariko mwa mwabibonye. Wa musaza w'umusitari. Erega reka nkubwire ibihe twerekeramo. Uri ibihe twerekeramo n'ibyo gusirimuka. Ntabwo ari ibyo kuguma mu bujiji. Murabona aho u Rwanda rurimo kwerekeza. Iwanyu iyo ngiyo muvoma hafi cyangwa umwana wacu azajya yirwa yikoreye akamenya. Ibintu byawe twe dufite amarobine. Muvoma hafi cyangwa ni kure? Naho ngaho kabisa buri metero. Aho. Abana b'ubu bavuga oya urumva. Oya reka urumva nkatwe. Kubera igisirimu. Uhibajyaho. Kubera igisirimu. Nk'ibyo bintu mwamuzanye byo gushyiramo utwo tuntu tw'uturingoshyo tw'uducengo nyine tw'udukoryo. Natwe ntabwo tuba twarigeze tubikuriramo tu. Ariko ibintu bijyanye no kuvoma ari byo uvuga nyine byo kuvoma. Amatanka bari aho, amarobine, ibintu byose. Ariko iby'umujinya urabibona byahise. Ninde ukuriye urwara? Ninde ukuriye urwara? Papa Sava. Uraza ndavuga kwipfumura ku mpande z'amatwi. Ese murabizi Papa Sava. Mbema niko nyiragitare iki uriya nyine kibuganiza uriya w'inyuma. Uraho ma? Muraho neza. Amakuru. Ni neza. Ndemba. Nawe nuwawe. Ese ko ndi kureba. Kana kana kacu. Ko ndi niko Sabemo. Guruta agasozi kakazamuka. Sabema urajyamo se? Niko Papa Sava. Turagumya tujye twakiriza abana. Nuriya w'iminwa y'inziga reba. Dore n'uwo murumuna wawe. Ugendera aho ja. Ariko ubwo ngubwo hanyuma ndimba wagize ngo nakurangaranye, ariko iwacu ni ibiganiro, iwanyu ni ibiganiro. Kandi nta gisangirwa nk'amagambo, kimwe nuko nta gisanganwa nkayo. Iyo abantu ntacyo bafite. Rero imiryango yombi kandi inshuti bavandimwe tugenderana nk'uko bisanzwe. Mwasabye umugeni. Si ubwa mbere uyu mubyeyi we turasanganywe, wenda hari abashya kandi aho mwagiye ni bugibwa. Ndakeka buri wese nubwo ngo ntawuvuga amazina y'inzoga akwiye kuvuga y'inka, ariko ntawe utacubiza icyaka. Ibyo rwose numva mwagihambye kure. Si byo Marigari? Ariko uramubona mu marinete Hanyuma se woza uvuga ibyo gusirimuka kwanjye ugira ngo Marigarita wanjye yasiga ukujyanisha mubyeyi akoranye umuco. Hanyuma rero nagira ngo ndase ku ntego. Iby'umuhanga ni ukuraswayo kuko amasasi gadusiga nk'urushinge rw'isegonda. Wasabye umugeni muri umuryango mwiza, twabashimye, muraganira cyane rwose, wahatswe neza. Ariko rero nyamuneka ibiri mu bukwe birimo abageni mujye mwirinda kwihuta, kuko uruturira bimena. Ni ugushinjagira. Ndimba abageni rero muri uyu muryango ni igisagirane. Wenda ndabizi abakobwa asanga ko mwababyaye. Yemwe abategura umugeni mubwire uwo mukobwa azade. Bwira uwo mwangavu wo kabyara. Bwira nyampinga. Ntago nakwima umugeni. Oya ntago. Nyamuneka niko papa sava mwamuhaye. Hanyuma ati ntago mwaye. Kwima umugeni. Babaye ingume. Oya ni bakomeye. Ni bakomeye. Yego de karibu ma. Ngwino. Na wundi rero papa sava. Uragira uti shinjagira bunyambo kabyara. Abageni barahari ni nayo mpamvu tuza tubagana. Buriya nuko tuba tuzi ko turi bubasange. Wajya mu rugo rutarimo abakobwa. Mama sava. Nashinjagira gitore de. Abo bo baravuga ngo umwana mtsotse. Umva mwana wacu utaruzuza imyaka bari gusaba inda bagakwerera indi hagarara hariya. Hagarara hano impande yanjye mwana we. Hano impande yanjye. Ndimbati rero ibyo nashakaga kuvuga igira hano. Igira hano. Ariko utishingira wowe kacwa. Aragira ati rero nibyo nakubwiye ko utabura umugeni muri uru rugo. Nibyo nakubwiye ko iby'iwacu ni iby'iwanyu. Nibyo nakubwiye ni abakobwa barahari. Ni ba Mutumwinka, ni ba Kagaju, ni Nyirabihogo, ni Rwuriro utaha inziza. Umugeni rero akaba ari uyu nguyu. Kandi ndumva nari ntegereje ko mbwira wa mukobwa jana nkaba ndagize abo ngaho. Iryo se ngumye ndisubiremo cyangwa ngo ujye kunterera umujugujugu mu nka zirore neza uhitemo. Nkaba nagira ngo rero nkubwire ngo umukobwa dusigaranye hano ni uyu nguyu, kandi ndakeka n'ubundi ari we wasabye ari we wakoye. Nyamuneka uturikize nteko. Papa sava. Urakoze. Murakoze cyane. Umugeni ndamushima. Ariko ngira ngo niwe wenyine abandi se ko batamushima ngo mbyine. Ani mushima umugeni mwa bantu we. Komeza ndakumva. N'ubundi nitwe twaganiriye. Kandi abato bakumviraho. Umugeni ndamushimye. Nkuko twahoze tubivuga kandi bakomeje kubisobanura. Mufite abageni uretse dede. Abageni muri urugo barahari. Maze muko nuko sha igira hino ndamutse. Nuramutse umubyeyi. Muramutse umusaza. Muramutse. Uyu musaza muramutse. Iya hino nkuramutse sha. Nuramutse umusaza. Umusaza muramutse. Uraho. Abakuru nibo baramutse abato. Nta mahoro. Nahandi muraho. Wamubonye rero nisa. Rigoye. Ntunerera umwana isoni. Uraho. Nahandi muraho. Nuko. Ariko muze ujyusa. Maze rero. Muze. Ujyusa. Kukize ngo ikisha. Urinda ujye gukwenya kwigendera se. Je miliyoni 2 naguhaye zari zo kugira ngo ukwe agacecuru nk'aka ngaka. Buretse nawe. Ariko si wowe wanditse. Si amafaranga yanjye mukina mu musukura amafaranga avuna ariko. Oya ba wicaye nawe. Amafaranga ni ayanjye. Umbabarire. Muze. Jewe wa mwana amafaranga kugira ngo uretse dukomeze ijambo. Ariko se ndetse amafaranga yanjye murimo gukiniramo. Je naje gukwenya kwigendera. Je ntago ari uyu nasabye. Cyo nasabye twahoze tunacatinga ambwira ko afite amashyushyu yo kuza akanyihoberera. None murazana urujyo nkuru nguru rubura. Ndakwisabye mbabarira mugomba gukora ibyo nkeneye kuko amafaranga nayanjye nabahaye. Ntakuzana urujyo nkuru nguru rubura amazuba abiri. None se amafaranga nayo reka gutwara yarayo kugura iva nayo kugira mugure serike. Ariko se buretse. Ariko se ndeke ibiki. Ndakwiyamye nawe. Banza uri kunyumvira. Ndabiyamye kandi muceceke mu nyumve ngenda babaye. Amafaranga nayanjye reka. Muraryoshye muri mu mafaranga yanjye murimo murazanira. Nabasabye umukobwa sinamuberetse. None murazanira. Reba kariya gakecuru. Erega nawe wayashimye. Uyu mukobwa n'uwo wasabye se niwe nakweretse. Baje kunsobanurira. Nimukinire umva mbabarira ndakwisabye wa mugabo. Ndakwisabye. Ku bari babirimo. Ndakwisabye. Toka. Nta n'isoni. Njye ntago ari uyu nasabye. Njye umukobwa nasabye ndamuzi. Nta n'ubu nimusha. Oya ntabyo kwicara. Ntabyo kwicara. Muzana umukobwa nasabye, niba mutaramuzanye musubize inkwano zanyu. Ari amafaranga ni make, niba ari make yo kuba aho kugira ngo mumpereze agacecuru nka kariya mwasubiza amafaranga ajya gushaka n'ahandi. Narabishyuye. Nabishyuye kugira ngo munshakire umugeni. Icara. Ariko mubaze icara. Ariko umugeni wanjye araza. Tuza ariko. Icara. Oya ntimuzane ibintu. Icara. None ubu ngubu reka abantu bakuru baganire. Ngira ikinyabupfura ariko wumve. Nimba n'uyu muryango. Yewe sha. We. Wowe. Reka kwisarara. Muri impagarara mu rugo sha. Oya. Ako si ibyo kubeshya byo byaje byaje. Niko ndimba. Oya mujye mukiza. Ndimba. Ndakumva papa sava. Ibintu byose byari byagenze neza. Ngo nari nzi ko usanzwe uri inyangamugayo nta n'icyo nkugaya. Waje gusaba uza gusabira umwana, yego barakwishyuye ndabyumva nicyo gihe tugezemo. Utanamubwiye ko uko ubukwe bugenda uko imigenzo igenda ikurikirana imihango uko igenda. Niko uratinyukwa uhagurukana umuhirimbire mu bwonko no mu muco utinjyanye gusaba. Ese ubundi ndimba ko ariho bigiye kunapfira ko noneho n'igisebo kikugarukaho winjiranye n'umukwa w'umusabira ute.